Nizere ko wakoze subscribe ku Kibabi TV. Nizere ko usangiza ibi biganiro inshuti zawe, abavandimwe bawe n'abandi bantu bose muhuye. Kubera ko ibiganiro tubaha bibafitiye akamaro kenshi, ntukwiriye kwihererana iyi mimaro yose. Uyu munsi ndaza kukubwira kuri seleri. Ese ubundi wari uzi ko seleri ari imboga zitangaje? Seleri ni rumwe mu mboga nyinshi zikoreshwa nk'ikirungo cyane mu isosi yaba y'ibimera cyangwa isosi y'inyama. Bamwe usanga bazikaranga, abandi bakazitegura ukundi, gusa ushobora kuyirya ari mbisi kuri salade cyangwa ukazikatira mu byo kurya bigiye gushya. Byumvikane ko seleri ubundi ntizikwiriye gukarangwa. Ibi bituma ziba imboga nziza zitagakwiye kubura ku ifunguro ryawe rya buri munsi, nuko zikungahaye ku ntungamubiri zinyuranye kandi zikaba zifite byinshi zimariye umubiri wacu. Muri seleri dusangamo imyunyungugu nka calcium, sodium, ubutare, umuringa, zinc na magnesium. Dusangamo na vitamini nyinshi zitandukanye: vitamine A, vitamine B1, vitamine B2, vitamine B6, vitamine B9, vitamine C, vitamine D, vitamine E, vitamine K. Tunasangamo ibinyabutabire binyuranye hamwe na fibre. Ndaza kwibanda cyane ku mimaro ya seleri ku buzima bwacu. Icyambere ugomba kumenya nuko seleri zigabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Habamo vitalide, bikaba ibinyabutabire bigabanya igipimo cy'imisemburo itera stress ku mubiri. Ibi rero bituma imiyoboro y'amaraso yaguka, bityo bigafasha amaraso gutembera neza, bikagabanya umuvuduko wayo. Iyo ibi bibaye rero birinda indwara zinyuranye z'umutima. Icya kabiri, seleri zidufasha kugabanya cholesterol. Kurya seleri buri munsi bishobora kugabanya igipimo cya cholesterol mbi mu maraso, ikaba cholesterol ihinduka nk'ingese mu mijyano y'amaraso. Izi vitalide kandi zituma habamo ikorwa ry'indurwe, nayo ikaba igabanya igipimo cya cholesterol. Kugabanuka kwa cholesterol bituma imikorere y'umutima igenda neza. Kuba harimo fibre bituma cholesterol mbi ibasha gusohorwa mu mubiri. Ikindi zifasha ni ukurinda indwara zimwe na zimwe. Seleri zifasha mu isohorwa rya uric acid, ikabizwiho kuba ari itera indwara ya gute. Ibi biterwa nuko seleri zifasha umuntu kunyara inshuro nyinshi. Ibi rero bituma ziba nziza ku bafite uruhago rudakora neza, impyiko, ndetse binarwanya ubwandu bw'umuyoboro w'inkari, cyane ku bagore. Seleri zidufasha mu kurwanya indwara zo mu ngingo, akenshi tuzita rubagimpande, ndetse ubwo na gute irimo. Zizwiho kurwanya kubyimbirwa, bityo bikarinda ko mu ngingo harikamo amazi nuko hakabyimbirwa. Kubabazwe bitewe n'izi ndwara zifata mu ngingo, kuzirya bafasha kongera kwisana kwahangiritse. Seleri zidufasha mu kurwanya kanseri. Muri seleri twakubabwiye ko harimo vitalide, flavonoid na polycetylene. Ibi byose bizwiho guhangana na kanseri. Bisohora mu mubiri uburozi bwazana kanseri. Si ibyo gusa, kuko harimo na coumarins, zikaba zongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri. Ibi byose bituma ibyakangije umubiri bisohoka, bityo ukaba urinzwe na kanseri. Seleri zifasha mu kongera ingufu ubudahangarwa. Zikungahaye kuri vitamine C, ikaba izwiho kuba ku isonga mu kongerera ingufu ubudahangarwa. Iyo ifatanyije n'ibindi binyabutabire biyigize rero bituma ingufu ziyongera. Kubw'ibyo kurya seleri kenshi byagabanya ibyago byo kurwara ibicurane, bikanakurinda izindi ndwara zinyuranye. Seleri zidufasha mu kugabanya uburwayi bwa asima. Ibi nabyo biterwa nuko harimo vitamine C, ikaba ifasha mu kurwanya indwara ya asima, irangwa ahanini no kuba utabasha guhumeka neza. Uyirwaye abahumeka acuranwa umwuka. Ikindi, seleri zidufasha mu mikorere myiza y'imitsi y'amaraso. Fibre, vitamine C n'izindi ntungamubiri bizwiho gufasha mu mikorere myiza y'iyi miyoboro. Ikindi, seleri zidufasha mu gusohora amazi mu mubiri. Seleri irimo sodium, potassium, bikaba bifatanyiriza hamwe mu kuringaniza igipimo cy'amazi mu mubiri. By'umwihariko potassium ituma imitsi y'amaraso yaguka, bikagabanya umuvuduko udasanzwe w'amaraso. Ikindi, seleri zidufasha mu kurwanya migraine. Uyu mutwe w'uruhande rumwe nk'uko bawita urwanwa nuko muri seleri harimo coumarins. Ubushakashatsi bugaragaza ko biterwa nuko iyi coumarins igabanya igipimo cya nitric oxide ijya mu bwonko, kandi izwiho kuba itera migraine n'umutwe.
Ikindi, sereri zidufasha mu kuvura rubagimpande. Nk'uko twabibonye muri sereri harimo pitalide, mu gukora umutobe wazo dusangamo 85 za Flinid B, ikaba izwiho guhangana n'indwara y'imitsi na rubagimpande. Sereri dufasha mu guhangana na diabete. Izi mboga zizwiho kuribwa ngo umuntu ahangane na diabete cyane cyane kuko zikize kuri fibre, zikaba zarerekanywe ko zifasha mu guhangana na diabete. Sereri zidufasha mu kurwanya indwara y'amaso. Gukamurira utuzi twa sereri ku ngohe z'amaso birwanya indwara zimwe na zimwe z'amaso, kandi ni mu gihe kuko harimo vitamini A izwiho kuba nziza ku buzima bw'amaso. Si ibyo gusa kuko binafasha mu kurinda kutareba neza bwije no kurwara amaso ugeze mu zabukuru. Sereri zidufasha mu kuruhura uturandaryi. Muri sereri habonekamo calcium, ikaba izwiho kwifashishwa mu guhangana n'ibibazo byo mu rwungano rw'imyakura nervous system. Ikindi, sereri zidufasha mu kugabanya ibiro. Kunywa umutobe wa sereri ku buryo buhoraho mbere ya buri funguro byagufasha guhangana n'ibiro kuko zirimo calories nkeya, ariko igatera igihagisha kuko harimo fibre nyinshi, bityo byagufasha gukoresha calorie wifitemo uticishije inzara kandi ukumva uhaze nubwo waba wariye bike. Ibindi zidufasha nuko zifatira runini umubiri wacu muri rusange, kandi ibice byose biraribwa. Ikijumba cya sereri kiraribwa, ibibabi nabyo tumenyereye n'utubuto nabyo biraribwa. Rero kuzirya mu buryo buhoraho bifasha mu kurwanya no kurinda indwara zifata impyiko, umwijima, impindura, agasabo k'indurwe, kurinda indwara z'imitsi, kwituma impatwe, asima, umuvuduko udasanzwe w'amaraso, kubura kw'amaraso, ndetse zinafasha mu gukomera kw'amenyo. Icyitonderwa, utubuto twazo tubamo amavuta, flavonoide, coumarins na linoleic acid. Si byiza kuturya rero utwite kuko bishobora guhungabanya umwana uri mu nda ikaba yanavamo. Naho niba udatwite byose urabyemerewe ku gipimo ushaka. Ku bagabo si byiza kuyirya kenshi cyane na buri munsi kuko zishobora gutera intangagabo kudakora neza, bitewe nuko izi mboga no ku bantu bakuru kuzekenya uba wumva zitanoze neza. No ku mwana nuko bigenda. Niyo mpamvu atari byiza kuba waziha umwana utagejeje ku mwaka avutse. Nk'uko twabivuze dutangira, kandi ntizitekwa kuko byakica intungamubiri zirimo. Uzirya kuri salade cyangwa ukazikatira ku byo kurya bigiye gushya. Ako kari akamaro ka sereri ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ni byiza ko uzikoresha. Nanone ugomba kwitondera ibyo twavuze haruguru, cyane cyane ku badamu batwite. Iki ni Kibabi TV, nge nitwa Freddy.